Aha mu Rwanda, Abanyarwanda ntabwo mucumbitse, ni iwanyu. Gukora ibintu udashyize, udakoze ibirenge hasi, uvuga uti "Ejo ntawamenya, ntawamenya." Nuko erega ndababwira nuko mutumva. Ntawamenya se ahandi uzamenya ni hehe? Ahandi uzajya ntuvuge ngo ntawamenya ni he? Ko nabonye basigaye babahambiriza bakabatugarurira hano. Basigaye bahambiriza abantu bakabasubiza aho bavuye. Ubu namwe rero mwirwa mugira mutya, narabibabwiye, narababwiye ngo isi ukuntu iteye igenda ihinduka. Hari uwavuye aho yirukanka, u Rwanda ni rubi, abantu ntawe usinzira, ntawe ugira ati aragenda, barahunga bajya hanze hariya, ndetse mu bihugu bikize baramugaburira, bamuha, kuko nta n'akazi yakoraga. Ubu ngubu aho nabibabwiye muri 17, 2017, nabibabwiye, muzakurikirane ibintu nababwiye muri uwo mwaka. Ndababwira bose birirwa bazabahambiriza babagarure. Hari abo twebwe tunagarura, ariko ibyo ntabwo ndi bubitindeho. Ariko barabarambiwe, bafite ibibazo byabo nabo bimaze kubarenga. Usibye ko n'ubundi iyo uriye baguha ubusa, ujyayo ugasakuza, ukirirwa uvuga aho wavuye, ibyo ukwezi kwashira ukajya gufata iposho, ukajya gufata ibyo bakugaburira, kubera ko wavuze u Rwanda nabi gusa. Naranababajije, mumbwire uwavuye aha avuga ibyo yavugaga ibyo ari byo byose, kandi kenshi binagaragara ko atari ukuri, ko byose bigaragara, ariko wabigiriyemo amahirwe nimumbwire umwe gusa, one, ninde umwe? Sinsabye benshi. Muri 500 bagiye bavuza induru babeshya, muri bo umwe wagize amahirwe akavuga ngo nibura we yavanyemo iki, ninde? Muzamumbwire. N'ubu ntimuramumbwira, mumushakishe. Ariko bamwe bari ba porofeseri, ba porofesa, baratwara amakamyo, ariko na hano hari amakamyo. Ugahunga igihugu ubeshya, ukajya muri Amerika gutwara ikamyo gusa, ariko ukishima ngo uri muri Amerika. Muri Amerika urishimye kuko yaguhaye ikamyo yo gutwara itari iyawe. Urayitwara ku mugoroba ugatahana akavera ka hamburger, akavera, ubuvera twaciye hano, nicyo cyagutwaye ibirometero 10,000. Really? So Abanyarwanda nimutaba abantu biha ka gaciro, niko muzabaga. Abandi bakasubira mu by'amoko twarenze, twasize inyuma, byatuhekuye, bakabisubiramo. Ubu noneho bisigaye bifite mu karere ababishyigikiye. Hano muzi ko dufite hafi 100,000 y'Abanyekongo nk'impunzi hano, 100,000. Muri izi ntambara z'ejo bundi hamaze kwambuka nk'16,000 bisanga 80 n'ibindi bisanzwe hano. Barabizi, abantu bose barabizi, bazi n'ukuri, kubera ko muri ibyo 100,000 hari ubwo bigera bitya rimwe mu mwaka umwe, ibihugu biteye imbere, bimwe bifite values z'igitangaza, bakaza bagakuramo nk'imiryango itanu mu 100,000, bakayitwara. Ubwo bakemuye ikibazo. Imiryango cyangwa abantu batanu bakabatwara, bakajya kuba aho baba iwabo. Mu 100,000 uvanyemo batanu cyangwa imiryango itanu, ubwo wakemuye ikibazo. Niko ikibazo gikwiye kuba gikemuka.